Cheetah Magic. Ngira ngo nkuko mubibona abanyamakuru bafatanyabikorwa twabatumiye kugira ngo tubagezeho ibikorwa biba byakozwe ariko ikigamijwe no kugira ngo turebe ubutumwa twabaha ubwo kugira ngo twirinde ibikorwa nk'ibi by'ubujura bwa telefone bukorerwa abantu abafatanyabikorwa abanyamakuru twabatumiye kugira ngo mudufashe kugeza ubutumwa ku baturage ndetse n'aba bantu bose bafite ingeso yo gushaka kwiba iby'abandi telefone mubona hano zafashwe ni telefone 167 izo telefone ziri mu bwoko butandukanye ngira ngo mwese mwaje hano kuko babatumiye kugira ngo muze kwakira telefone zanyu ndetse muri icyo gikorwa cyo gushakira izo telefone hafashwe n'abandi bantu batatu b'ingenzi abo bantu bafashwe uruhare rwabo muri ibi bikorwa barakekwaho gufata kwiba telefone bakazigurisha ndetse bakanazihindurira ibyo twakwita serial number ibirango byazo bazifataga hakagira uziba uzihindurira serial number aribyo birango ndetse bakagira n'undi uzicuruza acuruza izo telefone zahinduriwe ibirango impamvu tuba tubivuga muri ubu buryo nuko hari ubutumwa tuza gutanga kugira ngo mumenye uburyo nibura uko twajya twirinda kugira ngo tugabanye ubujura bwa telefone abantu bafashwe ni abantu batatu hariho yitwa Uwihoreye Cyprien azwi ku izina ngo rya DJ Ben afite imyaka 23 Imanirakarama Kevin w'imyaka 22 impamvu tuvuga imyaka ni ukumvisha ko umuntu ukiri muto nk'uwo nguwo utangiye ibikorwa nk'ibi by'ubujura ntabwo aba ari byo Ikundabayo André w'imyaka 28 abo bantu nabo turaza kubabereka bakurikiranyweho ibyaha bitatu icyaha cyo kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa guhindura ibiranga igikoresho cya mudasobwa guhindura serial number za telefone n'icyaha gihanwa n'amategeko no kugurisha ikintu cy'undi hanyuma aba bantu bose n'ibyitso ku cyaha cy'ubujura kuko ari ujya guhindura serial number za telefone nu abazi neza ko yibwe uko rero babikora bafite muri iki gihe cya kitumanaho cyangwa cya technology hariho za apps cyangwa se za systeme zimwe abantu bakoresha izo ni systeme bakoresha zo kugira ngo bahindure izo serial number abo rero iyo sisteme bayinstara muri mudasobwa yabo barangiza bakazana telefone bakaza kuyihindura ibirango impamvu tubivuga hano nuko iyihinduriwe ikirango biragora kuyifata babihinduye serial number biba bigoye ko wayifata niyo tuyifashe wowe uje kuvuga ngo telefone ni yawe ugomba kwerekana fakture ariyo nyemeza bwishyu none ukavuga na serial number yayo iyo bayihinduye rero biragora kuba yamenyekana igeraho ikamenyekana ariko ku buryo bugoye abafashwe rero ubu bari gukurikiranwa mu nzira y'ubutabera ibyo byaha bakurikiranyweho nayivuze ibihano byabyo bihanishwa icyaha cyo kwinjira muri mudasobwa utabiherewe uburenganzira kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa gihanwa n'ingingo ya 24 y'itegeko ryo gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga igihano iyo aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo cy'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 5 ndetse akiyongeraho n'ihazabu hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 2 ibyo bihano yabiremereye
tukaba tubwira ko n'abantu bakeka ko bashobora kwinjira muri ibyo bikorwa ibihano bihari biba biremereye guhindura ibiranga ibikoresho cyangwa igikoresho cya mudasobwa n'iki gikorwa cyo guhindura serial number za telefone nacyo n'icyaha gihanwa n'ingingo ya 33 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga iyo abihamijwe n'urukiko ni igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka ibiri akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga 500,000 kugera kuri miliyoni naho kugurisha ikintu cy'undi cyangwa kugitangaho ingwate n'icyaha gihanwa n'ingingo y'177 itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange aho ugihamijwe n'urukiko ahanwa igihano cy'umwaka ahabwa igifungo cy'umwaka ariko kitarenze imyaka ibiri hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga 500,000 na miliyoni bimwe rero mu bintu umuntu wese akwiriye kumenya mu bijyanye no kugira ngo tubashe gucunga ibyacu turasaba abantu bose ukimara kugura telefone ujye ubika yanyemeza bwishyu yawe icya kabiri wibuke gufata serial number zawe uzibika handi ha abenshi bazisevinga muri ya telefone bayiba bikajyana wamubaza ngo serial number ni iyihe ti ntayo telefone yawe ni iyihe ngo ya iPhone undi nawe wamubaza ngo ni Samsung nta nibuka ngo ni serie urumva ko kwifata biba bigoye ni ngombwa izo ni responsibility ni ikintu umuntu wese yagombye kumenya telefone yawe wayiguze inyemeza bwishyu urayibika serial number nayo ukayandukura ukayibika handi ha shora no kuyiha mugenzi wawe akayikubiki cyangwa se ukagenda ukandika ugapapuro ugashyira mu cyumba ibyo bifasha igihe cyose habayeho ikibazo nk'iki ngiki cy'ubujura bidufasha kwihuta kuyifata abafite rero nka za iPhone hari ikintu bita iCloud iCloud yawe ni byiza ko nayo wayishyira mu yindi mashini Instagram mu yindi mashini ku buryo bidufasha gukurikira nubwo iPhone bayiba ufite warashyizeho system ya iCloud nubwo yakwibwa ntabwo umuntu azagera ku makuru abitse muri ya telefone urumva hari igihe bakwiba telefone bakagera ku makuru abitsemo bamara kugera ku makuru abitsemo ndaza kubabwira harimo ubujura bukorerwamo telefone yaba ibirimo amabanga menshi ishobora gukoreshwa mu buryo bwinshi ibyo ni ibintu nabyo dusaba abantu ko bagomba kwitaho ikindi cya gatatu kwirinda kugura telefone zakoze uziguze n'abantu utazi ngo ugiye hari abita juwakari muri ariya maduka ngo guze telefone yakoze ni ya make ariko ibikurikira nibyo bihenda izi zose hariho izafashwe abantu bazikoresha yarayiguze akakwereka ko yayiguze ariko yayiguze n'uwayibye icyo gihe nta kindi ubwo niwe wihombera telefone turayifata ko yayiguze n'uwayibye urumva rero hazamo ikintu cy'igihombo kuri wa muntu waguze ibintu byibwe kandi ndabizi neza ariho n'abazigura bazi ko yibwe kuko hariya kuri za juwakari nyine hariya twafatiye izi ngizi ntimugire ngo ni ahantu kure nta hantu twafatiye izi ngizi izi zose ziba zaribwe bakazijyanayo nawe rero ukavuga ngo reka njye kugurira hariya afazari wagura iya makeya ariko iri safe ushobora kubona ngo ni telefone ihenze ariko ikurikirwa n'igihombo nk'iki ngiki cyo gutanga amafaranga ku kintu kibwe ikindi abantu bari bakwiye kugira amakenga nabo bakitwararika ngira ngo ninjira hariya hari abo twaganiriye murimo ese telefone yawe yibwe gute ngira ngo bamwe rwose muze gufasha abanyamakuru muze kubavugisha mutange amakuru mutange impanuro ku bandi yari ari mu iduka ye telefone iri kuri kontware umuntu akaza akamujijisha ngo manuro ya kiriya kintu ngoya ngo sicyo nshaka kongera akamusubiza ya telefone kuri kontwari kabiragiye abenshi nuko bambwiye ngo kuri reception telefone yawe yibikeho kuko abantu baje bakugana hari bafite umugambi w'ubujura kugira amakenga usibye n'izi telefone hariho n'iziba zarafashwe
zaribiwe mu modoka telefone uyishyize mu modoka urashyira ibyago byinshi kuri ya modoka yawe kuba nayo bayimenikirahure ntabwo tuvuga ko abo bajura tubatinya ko bafatwa ariko nukugira ngo tugabanye ibyago byinshi byo kuba mwaha icyuho mwaha icyuho abajura abo bantu bibo igihe rero wagize ibyago wibwe igihe wagize ibyago ukaba wibwe telefone yawe ikintu cy'ambere kuko murabizi muri no minsi telefone twayihuje na abantu benshi bazihuza na mobile money yawe niba bakayihuza na mobile money na bank niba telefone yawe ikibwa ihutire kuri mobile kuri MTN cyangwa Airtel ufunge buriya buryo bw'amafaranga ubasabe ko babufunga babe babufunze icya kabiri ubwire na banke zawe zibe zifunze konte zawe kuko habaho ukuntu umuntu barayimwibye baragiye bakoze ibyo za pin reset cyangwa guswapinga ugasanga binjiye muri momo yawe bageze ku mafaranga yawe barabikuye nyuma yo kukwiba telefone habayeho n'igikorwa cyo kugira ngo bakwibire n'amafaranga ari kuri konti aho rero nibyo tubasaba ko mwihutire kubwira company banke zanyu MTN cyangwa Airtel bafunge babe bafunze za momo kugeza igihe wowe urumva iyo bafunze momo yawe nta kibazo ni yawe igihe cyose ibibazo bimaze gukemukira uragenda ugasubira bakayifungura nta kibazo ubutumwa rero dutanga kuri aba bantu cyane cyane aba bantu bitwa ko bumva ko bakwiba bagaheza iby'abandi ntabwo barusha inzego z'umutekano ingufu nta nubwo babarusha ubumenyi ubushake turabufite bwo kurwanya ibyo byaha ntabwo rero bazatugamburuza inama twabagira nuko bashaka uburyo bashakamo amafaranga bakwihangira imirimo mu bundi buryo kumva kuzatungwa n'ibintu by'abantu nta mahirwe ufite muri uru Rwanda byanze bikunze uzafatwa byanze bikunze uzafatwa so basubiza mero mwisaho inzego z'umutekano RIB tuzabarwanya abajura bose kandi ibikurikira gufatwa kwabo ni ibihano ntabwo ari ibintu byabagwa amahoro nyuma yo kubona ibi bikorwa bimeze gutya sinzi abo ntabigeze babaho ntabo tuza abo ngabo izo ni speculation ahubwo wowe wirinde kuba wagwa mu mutego za propaganda uwo ni umutego wa propaganda utari mwiza ntabwo ushobora kuba twakoze ibikorwa nk'ibi ngibi ugara tubereka telefone nk'izi ngizi ngo icyo ari cyo kibazo kibi cya mbere ntabwo ari byo ni ukubeshya ni ugushaka gusiga icyasha inzego rero ahubwo uwagutumye ugende umubwire ko abeshya areke ibyo bikorwa byo gushaka gusiga icyasha inzego z'umutekano ndagira ngo mbaze ese telefone ziri hano 1600 ni zafashwe mu gihe kingana iki kuko ni imyaka myinshi abantu bagenda bagaragaza ko telefone zibonekwe nashoboka yenda ko hari ababa batarabonye amakuru kuba oya urumva ngo zibwa ntiziboneke kandi hari zabonetse urumva ko iki kibazo ntabwo kiri clear hari izabonetse n'izi ngizi periode ntabwo wavuga ngo ni periode irunaka kubera ko telefone ntabwo nubwo ushobora kuvuga ngo irafa hariho ishobora kwibwa uyu munsi igahita ifatwa ejo hariho ishobora gufatwa nyuma y'amezi atandatu hari n'ishobora gufatwa nyuma y'umwaka biterwa na za factors za mbere nababwiye niba serio namba yawe utakiyibuka turakoresha ubundi buryo so ntabwo navuga ngo ifatwa mu kwezi kumwe mu mezi abiri ariko izifashwe zose zatangiye birego ziraza zikagaragazwa ngira ngo direction nta kintu yabivuze cyangwa umwana uko yabifashwe hari abantu ari amaduka cyangwa se aho bakora amatelefoni bakuza bagenda bakamagara njya numva hari iremera cement cyangwa mu gihe bakuza ngo bakora kode mu telefoni bari abantu bakora bakucuruza amatelefoni yakoze cyangwa se bakuramo amakode hari mu
natubwira ubufatanye mu bitanye kuko n'abashobora kuba batiza muri urakoze cyane mubo twafashe turaza kubabereka mu kanya bakurikiranwe ibyo byo gukuramo serial number arizo bita ngo code gukura serial number muri telefone ibyo nibikorwa nabyo ubundi umunyarwanda muzima ufite umutima muzima umucuruzi muzima wowe usanye ikintu gifite code bigomba guhita uwumva ko yibwe abo rero nabo batiza umurindi ubujura niyo mpamvu nabo babatejwe batezwe igihombo nk'iki ngiki kuba baguze bacuruza ibintu by'ubujura ndetse bakanakurikiranwa kuko ni cyaha ntabwo rero icyo twanasaba n'abantu nuko mwe muretse kujya mujya kugura izo telefone bahomba ntibabona bazigura no kuvuga ngo batize umurinde uriya musore wayibye azi ko ari buyiguri ayigurisha hariya nawe numwe mu bafatanye cyaha ni utuma ibi byaha biguma bibaho kuko aramutse ayiguze akaba azi ko ntacyo azayikore ntaha yayigurisha ibyo byose ibyo ngibyo nta biragabanya kugira ryara ari cyo gushaka kugurisha telefone icyo tubabwira ubutumwa n'ubu ngubu nibyo navuze ntabwo telefone bavuga ngo niba yibwe ngo irafatwa uwo munsi cyangwa ngo iminsi ibiri ubushake bwo kuzishakisha no kuzifata burahari ibyo byo ni ikintu tugira ngo tubabwire burahari kandi zirafatwa namwe murabibona kuba utarasubizwa nuko itaraboneka iyibonetse urahamagarwa gusa biveho nabumva ngo nta kintu dukora turagikora ngira ngo murabibona turagikora kandi dufite ubushake gusa dufatanye kurwanya ibi byaha muri bwa buryo nababwiye muri za mesure twafashe zo kujya so abantu rero ntibacike intege bagumye bagira icyizere igihe cyose ishobora gufatwa igihe cyose iri ku butaka bw'u Rwanda izafatwa oya ntibigira uwo bitera amakenga ngo mwumve ko ngo aba bantu ari abantu bahambaye bafite tekinike nubwo serial number baba bayihinduye reset zirakorwa serial number yawe igasubiramo so zirafatwa still gusa urumva ko ubwo ni uburyo bumwe bwo kujijisha ukiyifata gutya ugahita ugerageza gucekinga serial number mu buryo bwihuta uhita ubona iyindi ariko tekinike za cyber zirabigaragaza ko iyi telefone yahinduye serial number ya mbere ni iyi ngiyi yari irimo kandi uyu niwe nyirayo niba nta bindi bibazo rero mufite hari ubundi butumwa ngira ngo nabwo mwamfasha mukabugeza ku baturage ntabwo bujyanye cyane n'ubujura ariko ubujura bwo kwiba telefone ariko n'ubundi buryo nabwo abantu bari kwibwamo amafaranga yabo ngira ngo nabwo mu bujyane hari muziko piramide zitemewe sibyo piramide ntizemewe piramide ni iki ni biriya bikorwa by'uruhererekane rw'amafaranga ngo kanaka ngo nkakwinjizamo ugatanga ya undi akinjizamo uyu ibyo bintu ntimubizi ntitwabwiye abantu ko ibi bintu bitemewe mugende mubambarize kuki mukibijyamo muzi ko ari ibintu bya risk nta mumaze iminsi mwumva ibintu ngo bya fortune naha mushobora kuba murimo ababaye ba victime ba fortune
nibyo bintu byo gutanga amafaranga ngo kanaka winjizemo kanaka bagukoreye aka app ukabona ngo amafaranga ngo yinjiye kuri app ya ukayafata wowe watanze cash ngo kuko ngo winjiye muri app wa registerinze warangiza ukabona ngo ayo mafaranga igihe cyo kubikuza cyagera system ikifunga ntuzi washyizeho iyo telefone iyo system ntuzi uko ikora ntuzi abenshi aha abenshi mu kinyarwanda bavuga ngo umuhana eh twebwe rero tugerageza no kubabwirana mbere yo kujyayo ntimujyeyo no kuvayo nabwo ukabona bavuyeyo baje batubwiye ibyo bibazo mu byukuri hari ibintu hari ibikorwa umuntu hari igihombo umuntu yinjiramo yinjizamo akaba ari we nyirabayazana ibi bintu bya piramide mu bivemo byitwa ibimina byitwa piramide byitwa ibiki ni mubivemo birabahombya ikindi cyakabiri mugira amakenga kugura ibintu mwabonye ngo byamamajwe ku mbuga nkoranyambaga inkweto nziza bakwereka inkweto Nike bakubwira amafaranga 20,000 ukajya ukana bargaining akubwira ngo ihubi 10,000 ukayohereza mu mbwizo kuri hari inkweto nzima igura 10,000 na ugashiturwa ngo naga ni igiciro cyiza ukabura yohereje ubwo ntabwo ari ibyo gusa ku masakoshi y'abadamu ku myenda y'abana imyenda y'abagabo bose ariko usanga ikintu bakora bagushukisha igiciro gitoya igiciro gitoya uwo muntu arangura hehe tujye ku bikoresho electronic devices telefone computer akagira cyakajya kuri website umuntu wese yakretinga website akadownloadinga amafoto meza ya telefone zigezweho computer zigezweho akashyiraho ubwo nawe ukavisita bazamamaza ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ngo nakunze iriya iPhone 15 hariya niyo iri latest yarangiza agakanda ku giciro bakamubwira amafaranga ngo 180,000 kandi ni double no bakamubwira ati rero wowe tanga commande ishyura icya kabiri no product zakugeraho ubwo akayishyura nk'180,000 ngahe 400 agategereza telefone agaheba barangiza bakamuha ngo nimero y'umumotari ngo uyizanye nimero y'umumotari mwarabyumvise ukiri guhamagara umuntu utabaho ibyo bintu rwose tugira amakenga tumenye kurinda ibintu byacu ngira ngo mwarabyumvise ngo nahamagaye umumotari hari ubundi buryo rero nabwo ngira ngo mbabwire abenshi bashobora kuba babizi ariko hari n'abatabizi ariko hari n'abakijijwa bakabiba mwumva abantu iteka bahamagara ngo amafaranga yayobeye iwanjye sibyo araguhamagara ngo amafaranga yayobeye ngo amafaranga yohereje ngo yayobeye iwabo akongera akakubwira ngo ubu butumwa ni mu bugira ubwanyu ni mu bugira ubwanyu mutega amatwi mu bugira ubwanyu kuko abenshi bari kwibwa nuko bumva ko ngo ubu butumwa ari ubw'abandi bantu bakumva ngo n'ubw'abaturage n'ubw'abandi bantu bakibuka ko bwari kuba ubwabo igihe cyose bibwe icyo mvuga ni iki araguhamagaye telefone yanjye yibwe nako amafaranga yanjye yayobeye iwawe yamara kuvuga ngo amafaranga yayobeye iwawe none akana kuvuga ngo mbabara rwose ngo uyansubize ngo nibura ngo ndaguhamye icya cumi mukanya gatoya ngo nako MTN nayo nababwiye ngo bagufungire momo yawe barayifunze mukanya gatoya undi akaba arahamagaye ngo yiyise umukozi wa Airtel cyangwa ya MTN akakubwira ikosa rya mbere abantu bakora babatega amatwi abo bantu kandi bamaze kumva ko bari kubiba warangiza akakubwira tumva ndi umukozi w'ahangaha MTN ni wowe kanaka giye kuvuga ngo ni wowe murangira ni wowe tiyeri nta gitangaza kiriho kuba umuntu yamenye izina ryanjye nta gitangaza rero wowe gutangazwa ngo izina ryanjye ngo ubwo ngubwo koko ngo ari kundeba muri system wapi akakubwira ngo hari umuntu ngo yobejeho amafaranga ngo rero ngo momo yawe twayifunze
na ukagira ubwoba iyo bayifunze se hari icyo niba ari MTN uragira umwanya uje kuyifungura noneho agatanya kukubwira rero ngo reka tugufashe ngo uyifungure hari amakode akubwira arakubwira ngo andika akanyenyeri 182 akanyenyeri 7 akanyenyeri 0 akanyenyeri 9 akanyenyeri 2 akanyenyeri ahubwo ngo shyiramo umubare wawe wibanga pin ukawushyiramo yangiza akakubwira imibare ushyiramo tuvuge 0 0 0 15 akanyenyeri 0 0 0 15 urwego yes uzi ikintu aba yakoze aba yaguhindurije pin yawe ya momo ubwo ahita agira access kuri momo yawe amafaranga yangiza akayabikuza akajya ku makonti yawe none ntibirangirira naho ngaho arakubwira ati guma aho ngaho wimpama uburetse tinsomera ubutumwa bwawe ubaguhaye no kugira ngo agume uri ugume uri kuri telefone ntubone message kubwira ngo ko wahinduye password ya momo yawe amafaranga yawe ugashiduka yose bayatwaye bantu rero ubutumwa banyamakuru bafatanya bikorwa ubutumwa mubageze mu baturage dufatanye kurinda ibyacu aba bantu nta buhanga bafite ahubwo baprofita icyuho umuntu runaka yagize icyuho mvuga kwakujijwa wagize hari nabo babwira ngo bikuza amafaranga ngo ushyire kuri momo yawe ngo urebe ko momo yawe yafungutse akajya kuri beka akayazana kuri momo bakayatwara akajya hehe akayashyira kuri momo akayatwara turagira ngo abantu bagira amakenga bamenye kurinda ibintu byabo nubwo inzego zishinzwe kurwanya ibyaha zihari ariko ubwo bufatanye bwanyu turabukeneye hari uburyo ibi byaha twabigabanya dufatanyije tugize amakenga murakoze nta kibazo umuntu agiye kugura telefone hariya muri yellow phone cyangwa n'ahandi ntabwo bamubwira ntabwo bamuhaye amabwiriza yose kandi agiye kugura telefone ariko atazi ingaruka ishobora kuza bizamuteza wifata umuntu nk'aho ari injiji ngo atazi umuntu ugiye kugura telefone ni umuntu usobanutse sinjije wihagarara ntabwo aba ari injiji ni ukuvuga ngo amakenga ni ayawe jya kugura ibintu uzi ufitiye wabanje nawe ubwawe kwikora ubushakashatsi no gutohoza sibyo twifata abantu ngo tubafate nk'aho ari abantu bari innocent batazi ibintu no murabizi ngira ngo mwese hano mwese uko muri hano mwe bibye telefone ngira ngo ubu ngubu iyo usubije amaso inyuma hari ahantu wibuka ko wajijwe uvuga ate aka kantu sinzongera kugakora ngira ngo hariho nabibwa n'abamotari bakabashikuza telefone zabo igihe bari kubishyura niba uvuye kuri moto umumotari ari hariya ugiye kumwishyura mwitarure uhagarare hariya umwitarure umubaze kode ye umwishyure kuko hariho uhita ayishikuza akirukanka wirinde kugenda muri twa twijima uri kuri telefone nubwo inzego z'umutekano zihari inzego za leta zihari murakoze cyane Cheetah Magic.